amen. numenya yuko Uwiteka ari we wenyine ukwiriye gushimwa ngo nibwo uzakizwa abanzi bawe. Haleluya. Amen, mbese wowe abanzi bawe bakirizwa hehe? Imana y'Isiraheli himbazwe cyane. Amen, amen. Abanzi bacu tubakirizwa ku Uwiteka iyo twamenye ko ari we gihome kidukingira. Yesu ashimwe cyane. Amen, amen. mbese waruzi uko n'umubiri wawe wonyine n'umwanzi wawe, n'ijambo ry'Imana ritubwira ko ari nawe mwanzi. Ariko ngo ku Uwiteka niho dukirizwa abanzi bacu, niho dukirizwa ibitero bidutera, niho dukirizwa intambara ziturwanya, niho dukirizwa bya bindi byose ubona bikuzengurutse, ubona bikurwanya. Haleluya. Ku Uwiteka Imana y'Isiraheli aho niho dukirira, niho dutabarirwa. Yesu ashimwe cyane. Amen, amen. Haleluya. Amen. Niwe duhungiraho. Cyubahiro ni Imana isumba ijuru n'isi. Amen. 5 ingoyi z'urupfu zarangose. Ingoyi z'urupfu zarangose. Reka nkubwire ngo ahuraho mwene data. Haleluya. Ibikuzenguruka, ibigushaka, ibikwasamiye, ibyenda kukumira, hari ibyo urora, hari ibyo utareba, hari ibyo uzi, hari ibyo utazi. Haleluya. Ariko dufite umukiza bene data, dufite umurengezi. Ingoyi z'urupfu zarangose. Ariko imyuzure yo kurimbuka yanteye ubwoba. Imyuzure yo kurimbuka nayo ntiyahabuze igihe urupfu rwangotaga. Ngo imyuzure yo kurimbuka nayo irangota intera ubwoba. Ibikugose we birangana bite mwene data? Komeza. Ingoyi z'ikuzimu zantaye hagati. Ingoyi z'ikuzimu zarahagurutse zinta hagati. Ariko reka mbabaze mukagira Imana, ntabyo mujya mubona ngo nujya kubona ubone uragoswe, ntugifite nuko winyagambura, ntufite. Haleluya. Isashimwe cyane bene data. Twongeye gushima Imana kubw'uyu munsi. Imana ni nziza, Imana yaturinze, tuje turi amahoro, dusanze bene data hano, turashima Imana. Imana niyo gushimwa. Rero ngenda shima Imana cyane ko ariyo kwizerwa, iba yabanye natwe aho tuba turi hose, ikatugirira neza, kandi turizera ko namwe iri kumwe namwe. Rero abaduteze amatwi, twahageze kugiye n'umukozi w'Imana Mugeni Scovia Nyagatare. Turashima Imana ko tugiye gushobozwa nayo, kuko byose dushobozwa n'Umwami wacu Yesu Kristo duha imbaraga. Ari mu ruhande rwacu. Rero abateze ijambo ry'Imana, mukomeze gutega amatwi ribafashe. Nkunda kubabwira yuko ari imbaraga kuryizeye. Rero mutega amatwi kugira ngo ijambo ry'Imana ni muryumva rigira icyo rikora mu buzima bwanyu kandi natwe ubwacu. Rero tugiye kumwakira. Karibu umukozi w'Imana tugezeho ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Amen. Turabashuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Tunejejwe n'Imana isumba ijuru n'isi yuko yabutandukanyije turi amahoro, kandi ikiruta byose tugishima Imana kandi tugikomereye mu rugendo. Imana Isiraheli iduhana umugisha, kandi mukomeze kwakira ijambo ry'Imana, muryakirane ituze, muryakirane ibyishimo, muryakirane umunezero, kugira ngo rishobore kugira umumaro muri twebwe. Kuko ijambo ry'Imana natwe iyo turi aha ngaha tuba tubwira abandi, natwe twibwira, kuko ijambo ry'Imana ariko ritubwira ngo umwigisha ajya agabana nabo yigisha. Turashimira cyane rero abantu bakurikirana ijambo ry'Imana, kandi bakagerageza kuvugana natwe batubwira uburyo bafashijwe. Iyo muduhamagara natwe mudufasha, kuko tuba twabonye yuko ibyo dukora atari impfabusa, ahubwo hari abantu babohoka, hari abantu babona kugira neza kw'Imana, hari abantu barimo gutabarwa. Imana yakoze byinshi muri iki gihe. Uwiteka dushoboje kuba muri uyu mwanya tuvuga ubutumwa bwiza. Hari abaduhamagara batubwira ko Imana yabagiriye neza ikabakiza, abaduhamagara batubwira ibintu bitandukanye, bagiye batubwira gusengera, hanyuma bakongera kuduhamagara badusubizamo imbaraga batubwira ko Imana yabarengeye. Uwiteka Imana isumba ijuru n'isi ibaha umugisha, kuko niyo mpamvu turi aha ngaha, ni ukugira ngo hagere abafashwa. Njya mbabwira ngo ntabwo turi aha ngo tumenyekane cyangwa twiyamamaza ubwacu. Twaje kwamamaza Kristo n'imirimo ye n'ibitangaza akora, n'uburyo atabara abantu, n'uburyo abarengera, kuko icyaha tuzanye ni ukubabwira natwe ibyo yadukoreye. Natwe yaraturengeye, biduha imbaraga zo kugira ngo dushobore
kubakomeza namwe tubabwira yuko Kristo atabara kandi koko aratabara. Imana y'abizera rero iduhana umugisha. Tugiye gusenga bene data, amazina bayababwiye ni Mugeni Sikovi ya Nyagatare, muri ya nkuru nziza y'ubutumwa bwiza. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo Yesu Kristo uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari, ntabwo ahinduka, ntimucogore ntimucike intege. Yesu arashoboye. Tugiye gusenga Imana rero twinjire mu ijambo ry'Imana. Yesu aduhana umugisha. Mana nyir'ijuru n'isi, gitare cy'abizera, Imana yandokoreye ubugingo iri hejuru y'isi n'ijuru, nongeye guca bugufi cyane ndi imbere y'amaso yawe, byiringiro by'abizera. Nongeye guturiza imbere yawe nyaguhora ku ngoma, Imana y'amasezerano, soko y'agakiza kanjye. Ntaba ari twe turi hano, mwami w'abantu, izina ryawe rihabwa icyubahiro nyaguhora ku ngoma. Imana turaha kubw'ubutumwa bwiza bw'ubwami nk'uko twabuhamagariwe. Ntabwo ubwacu twaje kwiyamamaza murengezi wanjye, watumenya n'uwatubona ntacyo yakunguka, nta n'icyo yakira. Ariko ndasaba Imana data ituye mu gihugu cyo mu ijuru, ngo babone kugira neza kwawe, bumve ubwiza bwawe bucengere mu mitima yabo, butangire gucagagura ingoyi z'uburyo butandukanye, kugira ngo kubaho kwawe kubane na buri wese ukurikiranye ijambo ryawe muri iki gitondo. Nyiringabo data, ndakwingize mwami Imana yanjye isumba ijuru n'isi, kugira ngo abe ari wowe unshoboza muri aka kanya, unshobozwe nawe gusobanura ijambo ryawe mwami Yesu. Mwuka wera w'Imana azabane nanjye, kuko ubwanjye nyaguhora ku ngoma. Imana ntabwo nasobanura ijambo ry'Imana iri hejuru y'isi n'ijuru, ntabwo nasobanura ijambo ry'Imana ituyahirengeye cyane. Imana yaremye byose kandi ishobora byose, by'ubwanjye nyaguhora ku ngoma. Imana ntabwo nabishobora. Ndasaba umwuka wera ngo azabane nanjye, ndasaba umwuka wera w'Imana ngo asobanure ijambo ry'Imana yanjye, ndasaba umwuka wera w'Imana ngo asenye ibihome mu mitima y'abagaragu bawe n'abaja bawe badukurikiye mwami Yesu. Babone gutabarwa, babone gutsindishirizwa, babohorwa, baturwe mu bata bw'uburyo butandukanye, kugira ngo abe imbata yawe Kristo, mwana w'intama w'Imana w'ikinege. Ubuntu n'imbabazi zabibane natwe, icyubahiro kibi cy'Imana yacu. Turusenze mu izina rya Kristo watubambiye igorogota ku musaraba. Urakoze nyaguhora ku ngoma, Imana yacu. Amen. Yesu ashimwe cyane. Imana yacu bene data ni nziza. Ubushize muri buka ijambo twasomye mu gitabo cya Zaburi, ritubwira yuko itegeko ry'Imana iyo turihagazemo ari ryo ridusohoreza isezerano. Iyo uri hirya y'itegeko ry'Imana umenya neza yuko watandukanijwe n'isezerano, ariko iyo wahagaze mu itegeko ry'Imana yavuze ukacyubaha ukagiha agaciro, nibwo nawe usohorezwa isezerano ryawe. Nuba hirya y'itegeko ry'Imana mwene data, ntuzatekereze yuko hari isezerano ry'Imana rizagusohozwaho, kuko iyo uhinduye imvugo ku Mana, iyo uhinduye imigambi y'umutima wari waragambiriye, wari warafashe ugendana n'Imana, Imana nayo ihindura imvugo, irabihindura ikabivamo. Yesu ashimwe cyane. Ariko iyo ukomeye ku itegeko ry'Imana isumba ijuru n'isi, Imana igira neza igusohoreza isezerano. Reka nkubwire ngo icyo ukwiriye kumenya cy'ingenzi, itegeko ry'Imana rigendana n'isezerano. Itegeko ry'Imana niryo risohoza isezerano ryawe, ariko iyo wishe amategeko y'Imana ntabwo ushobora gusohorezwa amasezerano. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Itegeko ni ikintu gikomeye cyane. Ijambo ry'Imana avuga ngo iby'ijuru, ibyo mu isi, ibyo tubona mu isi bikwiye kutwigisha ibyo mu ijuru. Tujya tubona abana bacu nangwa natwe ubwacu turahaguruka, twarashatse guhaguruka, wagiye mu murenge, ufite ibyo wemeranyije n'uwo mugiye gusezerana, mukabitwara mu mategeko, mukabitwara mu nsengero, mukagirana amasezerano kubahirizwa n'itegeko. Ariko iyo iryo tegeko ripfuye, ntabwo bya bindi bya nyuma biba bikibukwa. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo biba bikibukwa na gato, biba byarangiye, biba byakuweho. Niyo mpamvu Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Niyo mpamvu habaho za divorce, nuko hari itegeko riba ryapfuye ku byo mwemeranyijwe, mugasubirayo kujya gusinyura bya bindi mwari mwasinye. Yesu ashimwe cyane. Rero ni utekereza yuko ukwiye kubaho mu buzima bw'ubumana utubaha amategeko y'Imana, ntukizere yuko hari isezerano rizagusohorezwa. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana ho gatoya kuri amagambo twari twasomye ubushize. Zaburi 105 turasoma ku murongo wa 7. Imana iduhana umugisha mukurikirana ijambo ry'Imana.
ni byiza kugira ngo nitwumva ijambo ry'Imana tugerageze kuryumva neza. Njya mbabwira ngo kumva gusa ntacyo bimara, ahubwo kumvira kandi ukanumva neza. Niba uzi ikintu ukagerageza kukimenya neza, kuko iyo ukimenye gusa ubitwarira iyo rigoramiye, ariko gerageza kukimenya neza kuko aribwo cyakugirira umumaro wamaze kugisobanukirwa neza. Reka badusomera umurongo wa 7 105 Zaburi. Yesu aduhana umugisha. Sashimwa cyane. Umurongo wa 7 uravuga ngo Uwiteka niwe Mana yacu. Uwiteka niwe Mana yacu. Amateka yari mu isi yose. Amateka y'Imana yacu ari mu isi yose. Aho ashaka kujya hose uzahasanga amateka y'Imana yacu. Ariyo mpamvu dukwiye kubaha ayo mateka y'Imana, kugira ngo ayo mateka nituyubaha adusohoreze amasezerano. Kuko aho wajya hose mu isi yose, niko ijambo ry'Imana ritubwiye, amateka y'Imana yacu ari mu isi yose. Aho wajya hose, waba uri mu mujyi, waba uri mu cyaro, waba uri mu Rwanda, waba uri hanze yarwo, waba uri mu kirere, waba uri aho waba uri ahariho hose, ndakumenyesha ko hari amateka y'Imana. Kandi igihe icyo ari cyo cyose uzajya inyuma y'ayo mateka y'Imana, uzamenye yuko ugiye inyuma y'isezerano ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Nujya inyuma y'amategeko y'Imana, umenye yuko uri inyuma y'isezerano ry'Imana. Haleluya. Kuko itegeko ry'Imana niryo risohoza isezerano iyo waryubakiye. Yesu aduhana umugisha. Yibuka isezerano rye iminsi yose. Imana yacu yibuka isezerano rye iminsi yose, ntabwo iryibagirwa ngo wenda ivuge ngo uyu munsi ngo ejo ubwo yabyibukaga uyu munsi ntibyibuka, hari icyabihinduye. Yibuka isezerano rye iminsi yose. Niyo mpamvu nawe ukwiye kwibuka iryo tegeko ry'Imana iminsi yose, kuko ari ryo rizagusohoreza iri sezerano ry'Imana. Yesu ahimbazwe cyane. Ariko igihe uzirengagiza iri tegeko ry'Imana, umenye neza yuko n'isezerano ry'Imana utarifite. Kabona nubwo yaba hari icyo yagusezeranyije, yari kigusezeranyije kubera yuko uri mu itegeko. Ariko igihe uzajya hirya y'itegeko ry'Imana, uzamenye yuko isezerano ryahindutse, kuko abasohorezwa isezerano nabubahiriza itegeko ry'Imana. Yesu ahimbazwe cyane. Kandi ngo iryibuka iminsi yose, nta munsi n'umwe iryibagirwa. Yesu aduhana umugisha. Amen. Ijambo yategetse aryibuka ibihe ibihumbi. Kandi ijambo Imana yacu yategetse ngo iryibuka ibihe ibihumbi. Yesu ashimwe cyane. Amen. Yibuka isezerano ry'iminsi yose. N'ijambo yategetse iryibuka ibihe ibihumbi. Haleluya. Nutekereze ngo niba ubyibuka uyu munsi ukabyubaha uyu munsi, ejo urabivamo, uyu munsi ubirimo, ejo wabivuyemo, uyu munsi wabyubashye, ejo wabitesheje agaciro, wagiye mu bindi. Imana yacu isezerano ryayo iryibuka ibihe ibihumbi. Ntabwo iryibagirwa, ntabwo iriteshukaho. Nuteshuka mwene data, uzamenye yuko watandukanye n'isezerano. Niryo sezerano yasezeranye na Aburahamu, indahiro yarahiye Isaka. Niryo sezerano yasezeranye na Aburahamu, indahiro yirahira Isaka, umwana wavukiye mu isezerano. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ryasezeranijwe Aburahamu, rirahirirwa kuri Isaka wasezeranijwe yuko azavuka kubw'isezerano. Haleluya. Ayikomereza Yakobo kuba itegeko. Arikomereza Yakobo mwene Isaka kuba itegeko. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Iryibuka ibihe ibihumbi. Yarishohoreje kuri Isaka, ryarasezeranijwe Aburahamu, rirahirirwa Yakobo yuko ari itegeko, ntabwo rikuka. Yesu ashimwe cyane. Muri iryo tegeko niho hazava isezerano ryawe. Nuba hirya yaryo umenye neza yuko mwatandukanye. Ayikomereza Isiraheli kuba isezerano ridashira. Arikomereza Isiraheli kugira ngo ribe isezerano ridashira, ntabwo rikuka, ntirizarangira habe n'umunsi n'umwe. Nutekereza yuko muri iki gihe dusigaye tuvuga yuko uyu munsi turi mu iterambere, turava mu byashize, ariko iri ryararahiriwe kandi ryarakomejwe ngo ntabwo rikuka. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo rizakuka habe n'umunsi n'umwe. Nidushaka dutera imbere, nidushaka tubihindure, ariko iri ni isezerano ridakuka.
Yesu ashimwe cyane. Amen. Hallelujah. Amen. Nakugira inama rero yo kutagendana n'ibigenda, ahubwo ukagendana n'iyi ndahiro yarahiriwe kudakuka. Niba utekereza yuko utegereje umugisha ku Mana, utegereje gutabarwa ku Mana, utegereje gusohozwaho icyo Imana yakuvuzeho, menya ngo iri ntirikuka, nujya hirya yaryo ntabwo uzarisohoreza. Ati ni wowe nzaha igihugu cya Kanani, wowe uzakomeza iri sezerano, ni wowe uzahabwa igihugu cya Kanani. Haleluya. Kuba umwandu ukugenewe, kuba umwandu ukugenewe, wowe ukomeza iri sezerano, wowe utarijya inyuma, wowe utarivamo, ni wowe uhabwa n'isezerano kuba mu gihugu cya Kanani nk'umwandu ukugenewe. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Mwene data, reka mbabwire ngo mwibuke uko ijambo ry'Imana rivuga ngo amategeko yayo ari mu isi yose. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Amategeko y'Imana ntaho wayahungira. Hallelujah. Amen. Amategeko y'Imana arahuri, ari ahantu hose ushobora kubura. Amategeko y'Imana arahari. Yesu ashimwe cyane. Amen. Wasanga ibyaho bitameze nk'ibyaho waruri, ariko ndakubwira ngo amategeko y'Imana arahakorera, kuko byaranditswe kandi ntibizakuka. Hari aho byashyizwe, byarateguwe, byarabitswe. Yesu ashimwe cyane. Amen. Reka tugiye kujya muri Zaburi nanone 18, turahera ku murongo wa mbere. Yesu aduhane umugisha. Zaburi 18 ku murongo wa mbere, ijambo ry'Imana riravuga ngo ndagukunda ni wowe mbaraga zanjye. Hallelujah. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Ndagukunda ni wowe mbaraga zanjye. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ese wowe imbaraga zawe ni izihe? Iyo wumva uhamagara Imana uyitekereza yuko ariyo mbaraga zawe, mu byo ukora byose uzi uko Imana ariyo mbaraga zawe, muri gahunda zawe, mu migambi yawe, mu byo urimo. Yesu ahimbazwe cyane. Uzi uko Uwiteka Imana ariyo mbaraga zawe. Hallelujah. Amen. Dawudi aravuga ati ndagukunda. Hallelujah. Kuko narabimenye yuko ari wowe mbaraga zanjye. Hallelujah. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Ntagufite y'ubwanjye ntacyo ndicyo, byatumye umutima wanjye ugukunda kuko nzi ko ni wowe mbaraga zanjye. Mwene data, reka nkubwire, Uwiteka Imana yaremye isi n'ijuru, niyo mbaraga zacu, niyo mbaraga zanjye, niyo mbaraga zawe, niyo mbaraga z'uyiringira wese, ndetse nawe uri hirya yo kwizera Imana. Ndakumenyesha ko Imana ariyo mbaraga zawe. Ari ukuri. Hallelujah. Amen, amen. Gatatu, Uwiteka ni igitare cyanjye, ni igihome cyanjye kinkingira. Uwiteka ni igitare cyanjye, ni igihome cyanjye. Hallelujah. Amen. Yesu ni Kristo, ni byose ku buzima bwawe. Ni Uwiteka ni igitare cyanjye, ni igihome cyanjye. Nicyo cyatumye Dawudi avuga ngo ndagukunda. Hallelujah. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Imana yacu niyo gukundwa kuko niyo gitare cyacu, niyo gihome cyacu. Iyo wamaze kumenya ko ariyo gitare cyawe, ariyo gihome cyawe, ariyo mbaraga zawe, bituma uguma mu itegeko ryayo, nayo ikagusohoreza isezerano ryayo. Uwiteka ndagukunda. Hallelujah. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Kinkingira ni umukiza wanjye. Ni igihome kinkingira kandi uyu ni we mukiza wanjye. Ese wowe umukiza wawe ni nde nshuti y'umusaraba? Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Ni igihome cyanjye kinkingira, ni umukiza wanjye. Wowe umukiza wawe ni nde? Nawe urabizi yuko ari we mukiza wawe. Mu byo ukora urabizi ko ari we mukiza wawe. Mu migambi yawe urabizi ko Kristo ari we murengezi wawe, ari utuma uriho, ari ukongerera iminsi yo kubaho. Hallelujah. Amen. Urabizi yuko ari uguhisha. Ni Imana yanjye, ni urutare rwanjye rukomeye. Ni Imana yanjye. Hallelujah. Amen. Ni umukiza wanjye, ni Imana yanjye, ni urutare rwanjye kandi rukomeye. Amen. Hallelujah. Uyu ni we unkingira, uyu ni we nihishamo, uyu ni we mbamo, uyu ni we undinda ibintu bimpiga byose. Ibishaka ntibimbone, ibimpiga ntibimbone. Ni igitare cyanjye, ni igihome cyanjye, uyu ni we nihishamo.
Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Reka mbabwire, ndababwiza ukuri nanjye niwe nihishamo. Haleluya. Kristo umwana w'Imana niwe nihishamo, niwe undengera muri byose. Yesu ashimwe cyane. Amen. Niwe nzahungiraho. Uwo niwe nzahungiraho nta wundi. Niwe ngabo inkingira n'ihembe ry'agakiza kawe. Niwe Kristo wa wenyine, niwe ngabo inkingira. Haleluya. Amen. Niwe hembe ry'agakiza kanjye. Yesu ashimwe cyane. Amen. Reka nkubwire ngo niba uvuga ko ukijijwe ufite agakiza, niwe hembe ry'agakiza kacu. Haleluya. Niyo mpamvu Dawudi yamubwiye ngo ndagukunda. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Nuko ari uduhisha, niwe gakiza kacu, niwe wabaye igitambo kugira ngo dukizwe, kugira ngo duhabwe agakiza. Haleluya. Reka nkubwire ngo agakiza utunze ni Kristo. Kuba ubyuka ugahamya, kuba ubyuka ugasenga, kuba ubyuka ugashima, kuba uhaguruka ukagenda, ni Kristo, ni agakiza kacu. Amen. Amen. Icyubahiro ni cy'Imana yaremye isi n'ijuru. Amen. Amen. Ni igihome cyanjye kirekire, nzajya nambaza Uwiteka ukwiriye gushima. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ni igihome cyanjye kirekire, nzajya mwambariza yuko ari we, niwe wenyine ukwiriye gushima. Yesu ashimwe cyane. Mu byo washima, mu by'umumaro wabona, mu byo kwirata wabona, mu byirato byawe byose, ariko reka nkubwire ngo Kristo wenyine niwe ukwiriye gushimwa. Yesu ashimwe cyane. Kuko nta na kimwe ushobora kugeraho, nta ntambwe nimwe ushobora gutera atari Kristo utumye uyitera. Yesu ashimwe cyane. Nta mwuka wahumeka atari butumye uhumeka, nta buzima nta kuramuka atari bubiteye. Yesu ashimwe cyane. Uwo niyo mpamvu tuvuga ngo niwe wenyine ukwiriye gushimwa. Yesu ashimwe cyane. Amen. Nibwo nzakizwa abanzi banjye. Yo, icyubahiro ni cy'Imana yanjye. Amen. Numenya yuko Uwiteka ari we wenyine ukwiriye gushimwa, ngo nibwo uzakizwa abanzi bawe. Haleluya. Mbese wowe abanzi bawe bakirizwa hehe? Imana y'Isiraheli himbazwe cyane. Amen. Amen. Abanzi bacu tubakirizwa ku Uwiteka iyo twamenye ko ari we gihome kidukingira. Yesu ashimwe cyane. Amen. Amen. Mbese waruzi ko n'umubiri wawe wonyine n'umwanzi wawe, n'ijambo ry'Imana ritubwira ko ari nawe mwanzi. Ariko ngo ku Uwiteka niho dukirizwa abanzi bacu, niho dukirizwa ibitero bidutera, niho dukirizwa intambara ziturwanya, niho dukirizwa bya bindi byose ubona bikuzengurutse, ubona bikurwanya. Haleluya. Ku Uwiteka Imana y'Isiraheli aho niho dukirira, niho dutabarirwa. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Niwe duhungiraho. Cyubahiro ni cy'Imana isumba ijuru n'isi. Amen. Gatanu, ingoyi z'urupfu zarangose. Ingoyi z'urupfu zarangose. Reka nkubwire ngo ahuraho mwene data. Haleluya. Ibikuzenguruka, ibigushaka, ibikwasamiye, ibyenda kukumira, hari ibyo urora, hari ibyo utareba, hari ibyo uzi, hari ibyo utazi. Haleluya. Ariko dufite umukiza bene data, dufite umurengezi. Ingoyi z'urupfu zarangose. Ariko imyuzure yo kurimbuka yanteye ubwoba. Imyuzure yo kurimbuka nayo ntiyahabuze igihe urupfu rwangotaga, ngo imyuzure yo kurimbuka nayo irangota intera ubwoba. Ibikugose we birangana bite mwene data? Komeza. Ingoyi z'ikuzimu zantaye hagati. Ingoyi z'ikuzimu zarahagurutse zinta hagati. Ariko reka mbabaze mukagira Imana, ntabyo mujya mubona ngo nujya kubona ubone uragoswe, ntugifite nuko winyagambura, ntufite nuwo watakira, ntufite nuwo watabaza. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Ariko bene data reka mbabwire ngo dufite umurengezi. Haleluya. Yewe ibi byambayeho byinshi we, ye baba Yesu we, ariko nabonye kugira neza kw'Imana, nabonye gutabara kwisumba byose. Ingoyi z'urupfu, Yesu we, ibintu byose byahagurutse, byajagase, byashinyitse amenyo, byakanuye amaso, ubona udafite icyerekezo, ubona udafite umurongo, ubona udafite n'uwo wahamagara. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Reka mbabwire ngo jye nageze naho numva nifuza umuntu waza ngo musukire ibintu bindi mu mutima, numva ngiye gusara, numva ndashaka guhamagara ngo mbwire umuntu babariruze, ngwino nkubwire kuko ndumva bindenze. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Ariko hageze aho numva hari umuntu wanyumva,
Yesu ashimwe cyane. Numva niyo nahamagara mwene data nkamusukira ibindimo araza kongera haguruke yigendere. Numva nubwo nahamagara inshuti nkayibwira ibindimo araza kongera haguruka agende. Ndavuga ngo hari uwo namenye, hari uwo nizeye, hari inshuti yanjye nyashuti itabanza kunsiga. Niyo cyatumye Dawudi avuga ngo ndagukunda. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Nanjye numva n'umutima wanjye wose nkunda Kristo kuko ntawashoboye kuruhura nkuko Kristo yawuruhuye. Yesu ahimbazwe cyane. Ibigoyi by'urupfu byantanze imbere. Ibigoyi by'urupfu byantanze imbere. Hari igihe kigera ukabona uri hagati ibintu byose byakwifatiye nta n'ubwinyagamburiro ugifite. Mu mubabaro wanjye nambaje Uwiteka. Yo icyubahiro kibi cy'Imana yacu. Amen. Igihe byose bimaze kunta hagati, bimaze kunjisha ingoyi z'urupfu zaturutse aha, imisozi yashinyikiye aha yuririye aha, ibisakuza byahagurukiye aha. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Ariko ntakiri Uwiteka bene data, ndatakiye Uwiteka. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Uyu murongo wa 7 uranezeza cyane, reka bawudusomere. Mu mubabaro wanjye nambaje Uwiteka, natakiye Imana yanjye. Mu mubabaro wanjye nambaje Uwiteka, natakiye Imana yanjye. Haleluya. Hari uwadutakira nshuti z'umusaraba katwumva, hari uwadutakira imitwarwa igakurwaho, hari uwadutakira. Haleluya. Ingoyi z'urupfu zigacagagurika, ingoyi z'ibibazo bitandukanye zikarekurana. Yesu ahimbazwe cyane. Ukongera ugashobozwa na Kristo kugenda wenyine. Haleluya. Yumvira ijwi ryanjye mu rusengero rwayo. Uwiteka amaze kumutakira ngo yumviye ijwi ryanjye mu rusengero. Haleluya. Amen. Basi ryawe ryumvikanira hehe mwene data? Naramutakiye, Uwiteka yumva ijwi ryanjye. Haleluya. Mu rusengero, aryumvira mu rusengero. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Mu rusengero rw'Imana niho yumvira imibabaro yacu. Mu rusengero rw'Imana niho yumvira gutakamba kwacu. Mu rusengero rw'Imana ishobora byose. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Reka nkubwire ngo mu rusengero rw'Imana isumba ijuru n'isi niho tubonera kugira neza kw'Imana. Ibyo natakiye imbere yayo biyinjira mu matwi. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Ibyo natakiye imbere y'Imana cyagihe yanyumviraga mu rusengero rwayo ntabwo byagarukiye aho, ahubwo biyinjira mu matwi. Haleluya. Iyo utakiye Imana umutima wawe warahindutse urusengero rw'Imana. Iyo uhamagaye Imana ubugingo bwawe warabuhinduye urusengero rw'Imana. Ngo gutaka kwawe gucengera mu matwi y'Imana. Ngo yumva gutaka kwanjye biyicengera mu matwi. Hanyuma bimaze kwicengera mu matwi, maze isi iratigita ihinda umushyitsi. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Bimaze kwicengera mu matwi ngo isi iratigita, yasi yari iriho ibitugose, hahandi hari ingoyi z'urupfu, hahandi hari ibigoyi, hahandi wari uhagurukiwe ngo isi iratigita. Bimaze gucengera mu matwi y'Imana, isi iratigita. Haleluya. Iyo Uwiteka ari kumwe nawe ukamutakira, gutaka kwawe kugacengera mu matwi ye, isi iratigita. Ntabwo ikomeza ihagaze, ntabwo ikomeza ihamye ngo abe ari wowe uhinda umushyitsi, ahubwo ijwi ryawe ryarangururiye rigacengera amatwi y'Imana, isi iratigita. Imfatiro z'imisozi nazo ziranyeganyega. Za mfatiro z'imisozi yari imaze kukugota. Haleluya. Amen. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Ya yindi yabwiriye kwa Zerubabeli ngo imisozi imugose, ngo arawubwira ngo wa musozi we wiyitike imbere ya Zerubabeli uzahava. Haleluya. Amen. Uzahinduka nk'ikibaya imbere ya Zerubabeli, aza kugenda hejuru anezerewe. Icyubahiro kibi cy'Imana yacu. Haleluya. Imisozi iratigita, ya yindi yari igukingirije ntawe ukureba, ntawe ureba. Iyo umusozi ukuri imbere ntawe ukubona. Haleluya. Amen. Amen. Kimwe cyo kikugaragariza yuko umusozi ukuri imbere, n'abakakubonye ntibakubona, abavandimwe bawe ntibakubona, inshuti zawe ntizikubona. Haleluya. Amen. Yo icyubahiro ni cy'Imana. Haleluya.
oh Yesu we nawe ubwawe ntacyo uba ukireba impamvu ni iyihe imbere yawe hari umusozi Yesu ashimwe cyane amen nta nshuti ikubona nta muvandimwe ukubona nawe ubwawe ntacyo ubona ugira utyo ukareba umusozi gusa Yesu ashimwe cyane amen haleluya amen amen ariko ngo kuko gutaka kwawe kumaze gucengera mu matwi y'Imana ya misozi iratigita haleluya amen Yesu ahimbazwe cyane amen iyo imaze gutigitira riduka iyo imaze kuriduka inshuti zitari zikikubona zirakubona haleluya abavandimwe barakubona haleluya amen yo Yesu himbazwe cyane haleluya yo icyubahiro ni Imana isumba ijuru n'isi ibibazo biraguhunga haleluya amen ibisubizo bikagusanga icyubahiro ni Imana yacu amen amen imyenda ikishyurwa haleluya amen amen binirivare zikaza haleluya amen yo icyubahiro ni Imana haleluya impamvu ni iyihe gutaka kwawe kwacengeye mu matwi y'Imana haleluya haleluya impamvu kwacengeye mu matwi y'Imana wagumye mu itegeko ry'Imana haleluya amen isezerano ryawe rirasohozwa gutaka kwawe kurumvikana imisozi iratigiswa itigishijwe irariturwa iva imbere yawe haleluya ntiyongera kugukingiriza Yesu ashimwe cyane amen amen yo Imana y'Isiraheli himbazwe cyane amen amen zitigiswa n'uburakari bwayo itigiswa n'uburakari bwayo haleluya amen ntuzakinire ku muntu uhagaze mu itegeko ry'Imana haleluya amen yo haleluya amen amen iyo utavuye mu itegeko ry'Imana isezerano ryawe riragusohorezwa Uwiteka aba ari we murengezi wawe Yesu ashimwe cyane amen amen arakurengera muri Zaburi twabajemo haravuga ngo basohorejwe isezerano bakizerera mu mahanga atandukanye Yesu ashimwe cyane amen banyurana n'abandi batandukanye ngo ariko Imana irabihaniza ngo ntibukore kuwo nasize Yesu ashimwe cyane amen haleluya amen amen iyo wagumye mu itegeko ry'Imana imisozi iratigita haleluya amen amen ikariduka isezerano rigasohozwa haleluya amen uburakari bw'Imana bukazamuka kubera yuko oh haleluya amen umusozi uhagaze imbere y'uwagumye mu itegeko umwotsi ucumba mu mazuru yayo umwotsi ucumba mu mazuru y'Imana haleluya amen kubera imisozi guhagaze imbere kandi uri uwagumye mu itegeko uri ugomba gusohorezwa isezerano reka nkubwire mwene data nutekereza yuko uzarengerwa n'Imana ntuve mu itegeko ry'Imana haleluya amen amen kuko abatava mu itegeko aribo basohorezwa isezerano amen ariko ntuzabyibeshye mu gihe uzaba wagiye hirya y'itegeko ry'Imana ntabwo Uwiteka azagira uburakari bumucumbisha umwotsi mu mazuru kubera wowe haleluya amen amen umuriro uva mu kanwa kayo uratwika umuriro uva mu kanwa k'Imana utwika ibyagutwikaga kugira ngo isezerano ryawe risohozwe nuko ibyagutwikaga bitwikwa n'umuriro uvuye mu kanwa k'Imana Yesu ashimwe cyane amen amen haleluya amen kubera yuko wagumye mu itegeko ry'Imana Yesu ashimwe cyane amen iyo wagumye mu itegeko ry'Imana urwanirirwa n'Imana iyo wagumye mu itegeko ry'Imana imbaraga zawe ntacyo ziba zigihinduraho kwiburanaho kwawe ntacyo biba bigikora Yesu ashimwe cyane amen ukuburana kw'Imana yonyine umwotsi ucumba amazuru umuriro ukaka mu kanwa ugatwika bya bindi byagutwikaga kugira ngo gutabarwa kwawe kugaragare haleluya kugaragarire ababibonye urwanwa haleluya amen Yesu ashimwe cyane amen amen havamo amakara yaka imanura ijuru iramanuka haleluya amen Yesu ahibazwe cyane amen havamo amakara yaka mu kanwa k'Imana ijuru riramanuka kubwubahirije itegeko ry'Imana Yesu ashimwe cyane amen haleluya amen kugira ngo usohorezwe isezerano nta yindi mpamvu ibyo bikora ni ukugira ngo isezerano ryawe risohozwe kuko wubashye itegeko ry'Imana amen Imana y'Isiraheli himbazwe cyane amen ijuru riramanuka kuwubashye itegeko sinzi rero wowe icyo wubaha icyo ari cyo sinzi icyo uha agaciro icyo ari cyo
Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Niba wubaha iterambere turimo uyu munsi, niba ntabwo mbizi, tekereza ku cyo wubaha, tekereza ku cyo uha agaciro. Yesu ashimwe cyane. Amen. Kuri icyo uha agaciro niko gutabarwa kwawe kungana. Imana y'Abisiraheli ihimbazwe cyane. Amen, amen. Umwijima w'icuraburindi wari munsi y'ibirenge byayo. Umwijima w'icuraburindi wari munsi y'ibirenge by'Imana isumba ijuru n'isi. Iramanutse iraje. Haleluya. Amen. Iraje kuri wowe wagumye mu itegeko. Iraje kuri wowe watekereje yuko uri gusohorezwa n'Imana isezerano. Iraje ntabwo ihagaze. Yesu ashimwe cyane. Amen. Igaruka ihetswe na kerubi. Ihaguruka ihetswe n'abakerubi. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Ihagurukiye iguruka ihetswe na kerubi. Igurukishwa vuba n'amababa y'umuyaga. Icyubahiro ni cy'Imana yacu. Amen. Impamvu y'izo ntambara zose, haleluya, Amen. Wowe uri mu itegeko ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Amen. Reka nkubwire ngo utitaye kubikugose, utarabye ku ntambara zawe, guma mu itegeko ry'Imana. Haleluya. Kuko nta kindi gihagurukije Imana mu ntambara zimeze zitya. Haleluya. Ugutabara wowe uri mu itegeko ry'Imana, wowe utarivamo, wowe uryubahiriza, wowe wibuka yuko icyo yavuze ikibuka ibihe ibihumbi itakibagirwa, yita ku isezerano ryayo, ijambo yavuze ryibuka ibihe ibihumbi. Wowe ubizi utyo ni wowe uhagurukije Imana utya. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Niba ari ukubizi, reka nkubwire ngo wikwita ku bibazo unyuramo. Ntabwo ikibazo ari ibitugerageza, ahubwo ni twebwe abageragezwa. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Ntabwo ikibazo ari ibibazo ufite. Icyubahiro ni cy'Imana yacu. Haleluya. Ahubwo ikibazo uzute kuko Imana yavuze kubayitegereza. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Wowe niba ari ukuzi isezerano ry'Imana, akaba ari ukuzi itegeko ry'Imana, akaba ari ukuzi icyo Imana yavuze ku ijambo ryayo, tegereza. Haleluya. Kuko intambara iri irategurwa kubera wowe. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Kandi ubwo ari turwanirira, ntabwo tuzigera dutsindwa n'umunsi n'umwe. Nukuri. Kuko mubo yarwaniriye bose nta wigeze atsindwa. Nukuri. Mubo yarwaniriye baratsindishirijwe. Natwe yaraturwanirira dutsindishiriza. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Haleluya. Mwene data, ukumeze uko ariko kose intambara waba unyuramo izo arizo zose, reka nkubwire ngo ite kuko Imana yavuze gusa. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Hanyuma Uwiteka nawe azirwanira intambara ye kandi azagutsindishiriza mu izina rya Yesu. Nukuri. Murongo wa 12, umwijima iwugira ubwihisho ku bihema ryayo riyigose. Umwijima w'ibiremeshwa amazi, ibicu bikomeye byo mu ijuru, ubwiza burabagirana buri imbere yayo, gutuma ibicu byayo bikomeye bigenda. Haleluya. Amen. Umwijima iwugira ubwihisho bwayo. Yesu ashimwe cyane. Amen. Iyo ibintu bikugose ubona umwijima wakugose. Haleluya. Amen. Ariko ibyo bikugose n'ubwihisho bw'Uwiteka. Haleluya. Amen. Ntabwo iyo hahandi ureba buri mwicuraburindi, ntabwo uri wenyine. Yesu ashimwe cyane. Amen. Aho ni mu bwihisho bw'ishobora byose. Aho niho igitangaza cye kigaragarira. Aho niho ukuboko kw'Imana yacu kubonekera. Ni cya gihe ubona ugoswe n'umwijima. Haleluya. Ugoswe n'ubwihisho bw'Imana yacu. Amen. Haleluya. Amen. Guma rero aho mu itegeko ry'Imana, aho ubona uwo mwijima ubona ukugose, iryo curaburindi ubona ryakurenze, ariko rikakurenga uri mu itegeko ry'Imana, uri mu bwihisho bw'Imana isumba ijuru n'isi. Amen. Haleluya. Aho niho yihishe, iri kumwe natwe, ntabwo ikureka, ntabwo igitureka, ntabwo igidusiga. Yesu ashimwe cyane. Aho niho gukomera kw'Imana yacu kugaragarira. Haleluya. Hakagwa urubura n'amakara yaka, kandi Uwiteka ahindishiriza inkuba mu ijuru, isumba byose ivuga ijwi rye. Hagwa urubura n'amakara yaka, arasa imyambi ye, atatanya abanzi banjye. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Muri uwo mwijima yihishemo, muri iryo curaburindi ubona ari kugose, aho niho yihishe,
ngo akarasa imyambi ye. Yesu ashimwe cyane. Amen, amen. ngo arahihisha muri uwo mwijima, aho muri iryo curaburindi ubona ugoswe naryo, menya ngo ugoswe n'Uwiteka Imana yaremye isi n'ijuru, ngo kuko aho niho arasira imyambi ye agatatanya abanzi bacu. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Amen, amen. Haleluya. Amen. Muri uwo mwijima reka kugira ubwoba, witinya nubwo ubona ugoswe ukabona ibintu birakomeye, noneho ibintu byadenze, uri mu mwijima, aho uri ni mu bwihisho bw'Imana. Yesu ashimwe cyane. Amen, amen. Aho uri ni mu bwihisho bw'Imana yaremye isi n'ijuru, niho arasira imyambi, niho atatanyiriza abanzi bacu. Yesu ahimazwe cyane. Amen, amen. Haleluya. Amen. Imana yacu ni nziza cyane, amasaha yacu arasa naho agenda agabanuka. Uwiteka aduhana umugisha, Imana igira neza, ibane namwe kandi bahoye umugisha, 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 umugisha.